Yes, undi mutungo mwiza utimukanwa ndawuzanye. Uyu mutungo uherereye ahantu bita i Masizi, ni muri site ya Masizi. Hanyuma kandi urawubona, ni inzu ebyiri ziri mu gipangu nk'uko uri kukibona. Ubundi ifoto irivugira. Ni izo nzu ebyiri ziri muri icyo gipangu, ni muri site ya Masizi. Ni ahantu heza cyane haregutse, haregutsemo. Abakunda ahantu hegutse hatari hasi, waza ukagura izi nzu kuri miliyoni 26. Iki ntabwo ari igiciro, ni amafaranga ya nyuma umukiriya ashaka, miliyoni 26. Imbere inzu imwe ni uku nguku iteye, indi urayibona ahagana haruguru, ushobora kuyigira inzu y'ubucuruzi. Iriya nzu iri ahagana haruguru, urabona ko ni ahantu hakozwe neza, hameze neza. Ni muri site, umuhanda na nguyu urawubona, umuhanda nguyu urawubona rwose. Urabona munsi y'inzu hateyemo n'insina, ushobora no kuhatera izindi mbuto. Icyo nakubwira hano, ni ahantu heza kandi hafite agaciro, kuko ni muri site ya Masizi. Ubuso burahagije, kuko hano hantu hafite ubuso 240, ubuso ni 240. Hanyuma hano hantu nkwibutse ko hashaka miliyoni 26, niyo ya nyuma umukiriya ashaka. Niba utayafite, ntiwirirwe uza cyangwa se ubaza. Iyi ni ya nzu nakwerekaga, nakubwiraga ko iri ku muhanda, ushobora kugira iy'ubucuruzi. Ni muri karitsiye kandi nziza, haregutse, uba witegeye Kigali. Icyangombwa kirahari, kirihariye. Reka kumbwira ngo nguhe UPI, ibindi biba bisigaye ntakweretse, uba ugomba kuza kubyirebera, kuko nta muntu ugura ataje kuri terrain. Za nzu ngizi, ndimo kukwereka uko zingana turebeye hejuru ku ifoto yo mu kirere. Miliyoni 26. Niba uzifite, nyandikira kuri iyo nimero ya WhatsApp cyangwa se umpamagare, nimero niyo ureba kuri screen, uze duhahe uyu mutungo. Hano hantu hitwa i Masizi. Hano hantu ndakubwiye ngo harahendutse, kandi iyo uhareba ubona ari hanini. Ubuso ni 240. Ibyo ntakubwiye bindi ndumva ntabyo, igisigaye ni ukuza gusura. Mpamagara cyangwa unyandikire tujye gusura uyu mutungo, ukigure bigishoboka. Abantu murimo gutinda mukampamagara ibintu byarangiye. Wibuke ko wa muhanda uva mu Izindiro ugakomeza mu Birembo, unyuze Masizi, ndetse ukagenda ukagera i Gasanze ugahura n'uwa Nyacyonga, ugiye gushyirwamo kaburimbo. Iyi mari ntuyitekerezeho byinshi. Niba ufite ayo mafaranga, ngwino tuyigure.